Turabasuhuje aho muherereye hose, mukomeze mugubwe neza cyane. Ni Gisenyi Komisiyoneri ku bufatanye na Marshal Real Estate, aho tubagezaho ibibanza, amazu mu ntara y'Iburengerazuba, by'umwihariko hano mu mujyi wa Gisenyi. Turi mu kagari ka Gikombe, hafi neza n'ahitwa ku Giko. Ku Banyarubavu ku Giko mushobora kuba muhazi, uturutse mu Rugerero ni ku gapando kamanuka ugiye kwinjira ujya ahitwa mu Gafuku. Uhise ukata mu kuboko k'ukuryo uturutse mu Rugerero aho muri ako gasozi, uhita ugera kuri iyi nyubako tuje kubereka. Inyubako ifite ubuso 500, ubuso bukora ku mihanda ibiri, ubuso bukora kuri uyu muhanda bagiye gukora wa kaburimbo, ndetse n'ubuso bukora ku muhanda uzamuka. Twegeye imbere gato turabona gate y'imodoka yinjiramo, kandi iyi gate, uru rupangu rushobora kwakira hagati y'imodoka 4 n'imodoka 5. Iyi nzu yubatswe mu buryo bukomeye, murabona ko ifite sima yitwa mastic, urabona ko ifite imiryango y'ubucuruzi imbere, imiryango ibiri nayo yinjiza amafaranga. Harimo inzu ikomeye ifite ibyumba 3 na saro, tukagira n'indi annexe, tukagira ibikoni na douche na toilette byo hanze. Tunyuze mu gikari tukabereka ubuso, byaba byiza kurushaho mugenda mukomeza kumenya ibiciro by'aha hantu. Yes, uyu ni umuryango w'ubucuruzi, n'uyu ni umuryango w'ubucuruzi. Ibumoso bwacu turahabona umuryango wo mu gikari, cyangwa umuryango wunganira iyi miryango y'ubucuruzi mu gihe bashaka kujya mu gikari byoroshye. Wow, igiciro ni 43 miliyoni z'amanyarwanda. Ukaza hano muri aka kagari, hafi neza na kaburimbo, hafi neza no ku Giko, hepfo cyane ya Kanembwe. Burya hano ntabwo turi Kanembwe neza, turacyari ku Giko, ku ntangiro z'ahitwa ku Giko. Iyi mbuga nababwiraga, iyi mbuga ni nini, ifite ahantu washyira jardin cyangwa ukahashyira indi nyubako. Hano ushobora gushyiramo kadasiteri ifite ibyumba 4 na saro, douche na toilette. Urabona ko ubuso ari bugari cyane, ibikoni n'amadushe na toilette byo hanze murabona ko bigihari kandi birakomeye cyane. Mutugane kuri 078 300 87 55. Hanyuma rero kuduhamagara kuri nimero itishyuzwa 60 70, iyo nimero ntiyishyuzwa, uyihamagara ijoro n'amanywa, iba iri ku murongo. Ushaka kugura cyangwa kugurisha imitungo itimukanwa mu ntara y'Iburengerazuba, by'umwihariko muri aka karere ka Rubavu. Tugerageze tubereke kuri wa muryango twahereyeho tubereka. Iyi ni ya parikingi nababwiraga, parikingi nini ifite entrée ebyiri, iyo hepfo n'iya ruguru. Ushobora no kuza tukakwihera aya mabloke sima, ugahita ukomerezaho kubaka. Murabona ko twabiteganyije kuri za 43 miliyoni z'amanyarwanda. Dore n'umucanga urahari, amabuye hano araboneka cyane. Mutugane tubahe ibintu byizewe kuri 43 miliyoni z'amanyarwanda. Uraza muri Gisenyi Komisiyoneri, hano dukora mutation, yaba nijoro twayikora, yaba ku manywa twayikora, igihe wazira ibyangombwa birahari, nta kibazo na gito gihari, ba nyirabyo barahari, tuvugana nabo, mbese ibintu nimeze neza cyane. Muduhamagare kuri za nimero twababwiye, muduhe amafaranga twababwiye. Hanyuma rero naho ubutaha, turabakunda cyane.